tugiye kurebera hamwe ukuntu monetizinga video imwe kuri YouTube. Murabizi ko ikintu cyanjye kindaje ishinga cyangwa se channel yacu ibintu cyane cyane igendeyeho ni ukumenya ibintu byinshi cyane kuri YouTube. Nagiye mbereka ukuntu bareba amasaha, nagiye mbereka ukuntu bashaka subscribers ukayabona byihuse. Hari ama application nagiye mbereka uko monetizinga YouTube channel. Nagiye mbereka ibintu bitandukanye. Hari ibiganiro byinshi nagiye nkora kuri YouTube, video ziri hano kuri channel yanjye. Ugenda ujye urebe uraza kuzibonaho zijyanye n'ibyifuzo byawe. Uno mwanya rero ikintu tugiye kurebaho, hari ukuntu umuntu yapurayinga monetizasiyo yenda ukurikije video naguhaye, ariko ntumenye ngo ukavuga ati buranda apurayinze birarangiye bagiye kunyamamaza, ariko ntago ari byo. Uko uploadinze video buriya uyikora monetizasiyo ku giti cyayo. Nimba ari live stream ukayikora monetizasiyo, nimba ari premier, nimba ari video isanzwe ugahita uyikorera monetizasiyo kugira ngo ntihagire umuntu uyireba ayirebe nyine uhita wishyurwa, pana kuyirebera aho ngaho. Rero utubigenza gute? Nibyo bintu ngiye kubereka. Rero ndabanza nyiremo gake cyane, nsubire inyuma nkwereke ukuntu channel bamaze kuyifungura ugatangira bigenda paka wapurayinze monetizasiyo duhite tubona gukora video. Ubundi ukuntu bigenda, mbere na mbere iyo wamaze gufungura channel ukajya kureba amasaha cyangwa abasubscribers ufite, ubona bimeze nk'uko nguko. Nk'uyu muntu yari afite abasubscribers 1210, amasaha ari 281. Hari igihe umuntu afungura YouTube channel, yenda hari abantu njya mbona cyangwa se natwe turabikora tukajya muri groupe za sub for sub. Iyo ugiye muri groupe ya sub for sub, subscribers ushobora kuzibona pe. Kuko hari igihe uhura n'umuntu ufite nka email nka 20 nawe uzifite mugakorana, wahura n'abantu benshi cyane ukagwiza subscribers 1000, ariko ugahura n'imbogamizi y'aya masaha, public watching hour. Nyine aya masaha kugira ngo video zawe zibe zarebwe, kuko basaba amasaha 2000 ukayabura burundu. Ariko icyo bisabwa ni ugukomeza ugakora cyane, ugasharinga video kugira ngo zirebwe. Ariko ufite iki kibazo cy'aya masaha, kontakte zacu cyangwa se WhatsApp yacu iraho ngaho muri description ya video, uyirebe utwandikire. Ibiciro ni bito cyane, tuvugane tugufashe. Noneho amasaha nk'uko ubibona uno muntu arimo kugenda yiyongera, ageze ku 2393. Bivuga ngo arimo arakora cyane kugira ngo amasaha yiyongere. Iyo amaze kugwira rero bigenda uko nguko. Urabona afite subscribers 2500, akagira n'amasaha 4140. Bivuga ngo aremerewe kwa applyinga monetization. Mu gihe yemewe rero akanda hano kuri apply. Nabwo niyo agiye kuri email yiwe akajya gucekinga, abona bamuhayeho message vuga ati yenda your channel izina iri ngiri has passed abasubscribers 1000, akagira n'amasaha 2000 mu mezi 12. Byose rwose yarabyujuje. Bivuga ngo ugomba kuyimonetizinga nyine. Is not monetized yet but go to monetization section still to check the step. Bahita kohereza nyine kugira ngo genda ujyeho urebe step ubashe kumonetizinga account yawe. Rero iyo ugiye ni handi nakubwiye ugenda ukapurayinga, gakanda hari ahantu handitse ngo apply now. Iyo hakanze bigenda kubara kugira ngo hari ahantu banza gukora accept term and condition za YouTube. Nyine hari amabwiriza usoma, wamara kuyasoma ukayemeza, step ya mbere ikarangira. Step ya kabiri ikurikiraho, icyo gihe ufungura Google AdSense account. Hari igenda uba urusanzwe uyifite, ariko utayifite urakanda bakakuyobora ukayifungura. Iyo umaze kuyifungura step ya gatatu nayo barakubwira ngo iri muri process. Nyine uyemezaho gusa igahita muri process. Iyi ngiyi bashaka kugusubiza hagati y'amasaha 8 n'iminsi runaka, bitewe n'akazi kenshi bagize, cyangwa amasaha 28. Ugategereza ko bagusubiza. Iyo bagusubije rero nta kundi bongera bakaguha email kuri Gmail yawe, bakakubwira ati congratulations, you have been approved to join YouTube program. Umva ko barakwemereye, congratulations, your channel has been accepted
urabona ko wabaye monetize, now is able to monetize your YouTube. Tuvuge ngo ahangaha rwose wemerewe, nawe winjiye mu ruhando rw'abantu b'aba YouTubers bagiye kuzajya bakora business kuri YouTube, bagahemberwa ama ads. Ariko ubu ngubu umuntu wajya kuri channel yawe nta kintu yabona, video zawe nta ads zizazaho, kuko ubwo bivuge ngo nimba ufite video zawe zaba 10 cyangwa 100, ubwo nimba ushaka kuzimonetizinga zose uragenda imwe zose uzapplyingeho monetization. Kuko nk'ubu iyo hise ujya kuri hahandi kuri wajyaga muri YouTube studio ukajya ahantu hari kano kadolari, urabona ko bari kukubwira ngo yani money from YouTube channel n'ibindi byinshi cyane. Hano nyine yuko bemereye kwamamazaho, haba hahindutse uko wahabonaga, haba hahindutse. Urabona ko na video advertising iyo ugiye ukanda hano mo urasoma ugasoma birambuye. Hano na ya Google AdSense account iri active, warayifunguye irahujwe neza, iri active, ushobora kuyichanginga ukayihindura cyangwa se ukarekera iyo ngiyo wafunguye. So buri rero icyo tugiye gukora nuko tugiye kurebera hamwe ukuntu tugiye kujya dushyiraho ads kuri buri video. Ndabereka urugero rwa video imwe, ubwo n'izindi uzajya uzikora nta kibazo. Zawe ziba zitondetse ku murongo kunguko. Noneho uze kuri ya video wawe umaze kwa uploadinga, nkuko ureba zino ziri munsi ziri monetize, kuko ziriho kano k'idolari iyo gasa n'icyatsi kibisi, iyo video ushobora kuyihemberwa. Ariko kasa n'umuhondo haba hari ibintu wakoze nyine bitubarije nyine amabwiriza ya YouTube, kagahinduka umuhondo. So iyo gasa gutya byonyine gusa nko kumukara, ntago iyo video iba iri monetize. Ko icyo ukora no kugira gute, uraza ukayikandaho igafunguka. Imaze gufunguka, icyo ukora uraza hano hejuru muri background yayo hameze nk'ari agakereyo kareba hasi, ukagakandaho. Iyo umaze kugakandaho hari ibintu byinshi cyane biza hano hejuru kuri title bar hejuru yawe. Uza kuri kano ka kabiri kanditseho ngo monetization, ukagakanda. Kano ka monetization iyo umaze kugakandaho, urako hari kano kari off, monetized with ads, hameze nk'ahafunze. Wowe icyo ukora ugakanda hano ukagafungura. Utakwaye ku bwoko bwinshi bw'ama ads, ariko kuko kenshi ubutabisobanukiwe wa applyinga all, ugapplyinga all, warangiza ugakora hano save changes, ugasavinga changes. Maze gusavinga changes bahita bakubwira ko bibaye saved. Hanga rero turamutse dukoze icyo bita refresh, kwata tubona hajeho kakayesi kacu gahindutse ubururu. Bivuga ngo iyi video umuntu ushobora kuyireba agira gute, azakwinjiriza. Nukora refresh izagaragara nkaho ifite ibaye monetize. Bivuga ngo umuntu ushobora kuzareba iyo video azagira gute, azakwinjiriza. Niko nguko biba bimeze. Niyo video iri premium, nk'izi video ebyiri ubona zibanza zitararebwa n'umuntu n'umwe, ntabwo ziragaragara. Uzifite amasaha runaka zizagaragara kuko ziracyari premium, ntabwo zirajya ahagaragara. Igihe zizagaragarira abantu bazazireba, zizagira gute, zizinjiza. Nuko nguko bamonetizinga video kuri video. Bivuga ngo uko waba uzifite ari nyinshi zose ugenda uzimonetizinga ku murongo bitewe nuko niyo ushaka cyangwa se niyo udashaka, cyangwa se nibyemerewe kuko hari ushaka gukora bikabyanga ugasanga ntago